tubaye ikaze nanone inshuti bakunze ba Isange TV show. Uyu ni wa mwanya wacu aho tubagezaho ikiganiro cyiza kandi kibanze cy'ingenzi ku mirire tuba twabateguriye. Twizeye neza ko aho muri hirya no hino mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no hanze yacyo mumeze neza. Uyu munsi rero nk'uko muri kubibona tugiye kuganira ku kiribwa gikunze kuboneka mu ngo zacu gifite akamaro gakomeye mu mirire yacu ya buri munsi, aricyo cyitwa ikijumba. Nubwo benshi babifata nk'ifunguro risanzwe ryo mu cyaro, ubushakashatsi bwerekana ko ari kimwe mu biribwa bifite intungamubiri nyinshi zifasha umubiri wacu gukura ndetse no gukora neza no kurinda indwara zitandukanye. Mbere na mbere banza urebe niba warakoze subscribe, nusanga utarayikoze uyikore kugira ngo tujye tubana mu biganiro byacu tugenda tubagezaho bitandukanye. Rero ikijumba nk'uko tubibabwiye haruguru gifite akamaro gakomeye cyane ku buzima bwacu bwa buri munsi. Ibijumba ni ibiribwa byo mu bwoko bw'ibinyamizi tuzi nka roots and tubers, biboneka hirya no hino mu Rwanda, cyane cyane mu duce tw'icyaro, kandi ni ingenzi mu kurwanya inzara no kongera ubukungu mu muryango cyangwa se mu rugo. Hari amoko atandukanye y'ibijumba. Hari ibijumba by'umweru akenshi bifatwa nk'ifunguro ryo mu gitondo cyangwa irya saa sita. Hari ibijumba by'umutuku cyangwa se bifite ibara rya orange tuzi nka sweet potatoes, by'umwihariko birimo vitamine A nyinshi. Tugiye kubabwira intungamubiri ziboneka mu bijumba. Intungamubiri ya mbere niyo tuzi nka carbohydrates, zitanga ingufu ku mubiri, cyane cyane ku bana bakura n'abantu bakora imirimo ikomeye cyangwa se imirimo y'imbaraga. Dusangamo vitamine A ifasha mu kubungabunga amaso no kurwanya ubuhumyi. Dusangamo vitamine C ikomeza ubudahangarwa bw'umubiri igatuma turwanya indwara. Dusangamo minerals nka potassium, calcium ndetse na iron zigira uruhare mu mikorere y'umutima ndetse n'amaraso. Reka twihuse tubabwire akamaro ko kurya ibijumba cyangwa se tubabwire ibyiza bikubiye mu bijumba. Akamaro ka mbere, bitanga ingufu zihagije ku bana, abakuze ndetse n'abasportif cyangwa se ba bantu bakunda gukora siporo. Bifasha mu kurinda indwara z'amaso, cyane cyane ku bana bato bafite ikibazo cyo kubura vitamine A. Bigabanya ibyago byo kugira umubyibuho ukabije kuko bifite fibre nyinshi. Ubwo ni bya bikatsi tukura mu byo kurya, murabizi neza ko bigira akamaro gatangaje cyane cyane mu igogora. Bifasha mu kurinda umuvuduko w'amaraso bitewe na potassium ibirimo. Ni ibiribwa byoroshye kuboneka kandi bihendutse, bikaba byafasha mu kurwanya inzara mu muryango. Iki kintu ngira ngo buri muntu wese arumva ko ari cyiza, kuko iyo ufite ibijumba mu rugo rwawe, uretse no kuba uba uri bubone za vitamine cyangwa se za ntungamubiri tuvuze haruguru, ariko ni n'ibyo kurya birinda ubukene bikarinda inzara mu muryango. Ibijumba rero tubirya mu buryo butandukanye. Hari uburyo bwo kubitogosa cyangwa se kubirya nk'amafunguro ya saa sita, kubitegura mu mafunguro yawe ya buri munsi. Hari ukubivanamo ifu ikoreshwa mu gukora umutsima, imigati cyangwa se n'ibindi biribwa by'abana. Hari ukuvanga ibijumba n'imboga cyangwa se n'ibindi biribwa nk'amashaza, ibishyimbo, bigatanga indyo yuzuye. Ngira ngo murabizi neza ko ibijumba tubisanga mu gisate cy'ibitera cyangwa se cy'ibitanga imbaraga ku mubiri. Ubwo rero murumva yuko ibijumba nabyo bikenewe muri rya funguro ryacu rigize indyo yuzuye. Bikoreshwa no mu gukora ibiryo by'abana bato kugira ngo bakure neza. Rero ngira ngo nk'uko twababwiye ko mu bijumba dusangamo
umunyu ngugu witwa potassium n'izindi na calcium na iron, ariko reka tugaruke gato tubabwire kuri uyu munyu ngugu utangaje mwinshi uboneka mu bijumba, tubabwire akamaro kayo. Ushobora kuba wumva tuvuga potassium ariko udasobanukiwe potassium icyo ari cyo. Rero potassium ni umunyu ngugu ugenzura ibintu byinshi mu mubiri. Ikintu cya mbere uyu munyu ngugu ugenzura, ifasha umutima gutera neza no gukwirakwiza amaraso. Potassium igabanya ibyago byo kugira umuvuduko mwinshi w'amaraso, bityo bigafasha kurinda indwara z'umutima. Ifasha imikaya gukora neza, haba mu kugenda, gukora imirimo cyangwa se gukora siporo. Murumva yuko iyo ni potassium cyangwa se umunyu ngugu turimo kubabwira akamaro kayo. Hanyuma potassium kandi ifasha ubusumbane bw'amashanyarazi mu mubiri, cyangwa se icyo tuzi nka electrolyte balance. Ikorana na sodium na chloride kugira ngo amazi n'umuriro w'umubiri bibe mu rugero rukwiye cyangwa se bibe mu rugero ruringaniye. Ikindi kandi ifasha ubutumwa bw'imyanya ngengabuzima kugira ngo bugere aho bugenewe cyangwa se bugere aho bugenewe kugera. Murumva yuko uwo munyu ngugu dusanga mu bijumba ari unaboneka ku kigero cyinshi tubabwiye haruguru witwa potassium. Murumva ko ufite akamaro gatandukanye. Hari ibiribwa bimwe na bimwe tusangamo cyangwa se tuyisangamo ari nyinshi, ari byo nk'ibijumba, amashaza, ibishyimbo, indimu ndetse isombe n'imboga zindi z'icyatsi. Murumva neza ko rero uyu munyu ngugu umubiri wawe urawukeneye bitewe n'ibyo tubabwiye ufasha cyangwa se worohereza umubiri kubona cyangwa se ufasha umubiri kugenzura. Bavandimwe rero, ibijumba si ibiribwa bisanzwe gusa, ahubwo ni isoko y'intungamubiri zikomeye ku buzima bwacu. Kubishyira ku meza buri munsi ukagira uruhare mu kurinda indwara, gukura neza ndetse no kongera imbaraga z'umubiri. Nta gushidikanya rero, ibijumba ni kimwe mu biribwa bya kera cyane, ariko bigomba gukomeza gufata umwanya mu mirire yacu ya buri munsi. Murumva neza ko rero ibijumba bifite akamaro cyane. Ushobora kuba wabikoreshaga utazi akamaro kabyo, ubifata nk'ifunguro twabonye ko rifasha, ririnda urugo kugira ubukene ku mirire, ariko by'umwihariko uyu munsi ugiye kujya ubishyira mu mafunguro yawe uzi neza cyangwa se usobanukiwe n'akamaro bigiye gukora cyangwa se n'icyo bigiye gufasha umubiri wawe. Mwumvise rero ko ibijumba bidasanzwe, ntabwo bisanzwe, niyo mpamvu ukwiye kubishyira ku mafunguro utegura ku meza ya buri munsi. Turabashimiye rero, tubibutsa gukanda subscribe, ndetse nureba iyi video ikakunezeza ibuka gukanda kuri like ndetse unasige komenti kugira ngo tugezeho icyifuzo, inyunganizi ndetse n'igitekerezo cyawe, kandi tubararikira kwandika komenti mukatubwira ikiribwa mwifuza ko twazabaganirizaho cyangwa se twazabateguriraho ikiganiro mu kiganiro gikurikiye.